Ni ku rusengero ahari kubera umuhango wo gusezera Uwimana Gloriosa wishwe n'ibihaha, mu by'ukuri wamenyekanye ku izina rya Gogo. Mu by'ukuri ukomeza kugenda ubona ko Gogo Gloriosa mu by'ukuri yakomeje kugenda ababaza Abanyarwanda benshi cyane. Ndavuga ko mu by'ukuri ari ahari kubera umuhango wo kwisezeranya kwigendera Gogo Gloriosa, mu by'ukuri Uwimana, bigakomeza kugenda bivuga ko benshi cyane bari kugaragaza agahinda n'amarira. Urabona ko mu by'ukuri Pastor Rutwaza yamaje kuba mu by'ukuri yamusengera, ndetse kandi aho ubona umubiri we nyine ugiye kuba mu by'ukuri washyingurwa mu cyubahiro. Ndagira ngo mu by'ukuri murabona abasore b'inkorokoro bahageze, urabona ko nyine mu by'ukuri batabaye, by'umwihariko bagakomeza kugenda banagaragaza imbaraga. Ndagira ngo mu by'ukuri manager Augustin, murabona ko ari nawe mu by'ukuri unatwaye ifoto y'umusaraba, cyangwa se mu by'ukuri ifoto y'uwitwa Uwimana Gloriosa, mu by'ukuri wanahitanwe n'indwara y'umutima agagwa mu gihugu cya Uganda, mu gihe kandi yaragiye kuba yaperforminga. Ndagira ngo ni ibintu mu by'ukuri mumaze kuba mwanamenya, ariko kandi aho ngaho hakomeje kugenda humvikana ubuhamya bwakomeje kugenda butangwa n'abatari bake, by'umwihariko mu gusezera umuhango Uwimana Gogo Gloriosa, mu by'ukuri wishwe n'indwara y'ibihaha. Ukomeza kugenda ubona ko benshi cyane bakomeje kugenda bagaragaza ko mu by'ukuri yaba yaratanzwemo ibitambo, abandi ngo yarorozwe, abandi nyine mu by'ukuri kuva bari guhwihwisa amagambo menshi. Ariko mu by'ukuri nk'uko byatangajwe n'ibitaro, indwara mu by'ukuri y'ibihaha niyo yabashe kuba yakica Uwimana Gogo Gloriosa, nk'uko byanzuwe mu by'ukuri n'ibitaro bya Uganda. Byakomeje kugenda bitangazwa ko yabanaga n'izindi ndwara zitandukanye, harimo mu by'ukuri indwara z'igicuri ndetse n'izindi ndwara zikomeza kugenda zifata abantu, ariko mu buryo butunguranye cyane. Ukabona ko nyine mu by'ukuri mu buzima bwa buri munsi yahuraga n'ibibazo bitandukanye, ariko mu by'ukuri byari byagizwe ibanga. By'umwihariko nshuti mukundwa, reka nizere ko uri kureba hasi iyo video yawe, by'umwihariko ukabona warangije gukanda subscribe. Ikindi kandi wibuke no gukanda kuri iyo nzogera ya notification kugira ngo ntuzajye ucikwa inkuru n'ibiganiro by'ubwenge dukomeza kugenda tukugezaho gatanu. Kandi aha ni kuri Rwanda Top Line TV, ukomeje kugera mu by'ukuri ukurikirira inkuru zacu gatanu. Kandi tujyane mu by'ukuri ahari kubera umuhango wo gusengera, by'umwihariko no gusezera nyakwigendera Uwimana Gogo Gloriosa. Ubona ko mu by'ukuri yakomeje kugenda ajya mu mitima y'abatari bake, agakomeza kugenda mu by'ukuri yigarurira imitima ya benshi. Ndavuga ko yari amaze kuba yaba ikimenya bose, by'umwihariko mu Rwanda no mu bindi bihugu bitandukanye, haba muri Canada ndetse na Uganda. Ubona ko nyine mu by'ukuri abantu benshi cyane bari bamaze kuba bamukunda, by'umwihariko bakakunda ukuntu akora artist cyangwa se umuziki we. Ukabona mu by'ukuri yakoraga indirimbo ariko akanasetsa abantu. Indirimbo rero mu by'ukuri ze zabaga zirimo ubutumwa bwinshi cyane. Ubona ko abahanzi n'ibyamamare bitabiriye ndetse kuba basezera nyakwigendera Uwimana Gloriosa. Ubona ko nyine mu by'ukuri Gloria yakomeje kugenda ababaza abantu benshi cyane. Ndagira ngo mu by'ukuri murabona manager Augustin nawe yemeye mu by'ukuri afata ifoto. Urabona ko nyine mu muryango wa Gogo nanone mu by'ukuri utari kumva neza uburyo umwana wabo yapfuye. Ubona ko nyine mu by'ukuri kugeza aka kanya batari kumva ese niki cyaba cyarishe Gogo Gloriosa, nk'uko byatangajwe n'ibitaro. Ariko urabona ko mu by'ukuri abo mu muryango we bakomeje kugenda bamwihana, cyangwa se mu by'ukuri bakanga kuba banamufasha. Ndagira ngo mu by'ukuri muri Uganda hari hasabwa amafaranga agera kuri 2,300,000 kugira ngo mu by'ukuri umurambo w'Imana Gloria agere mu Rwanda. Ariko mu by'ukuri bahamagaye umuryango we kugira ngo bafatanye na manager Augustin. Umuryango we mu by'ukuri wasabwaga kwishyura 1,300,000 ku mutwe mu by'ukuri wa Augustin, nawe hakajyaho 1,000,000. Ubona ko nyine mu by'ukuri umuryango we warabyanze cyane, uravuga uti ugomba kumuzana mu Rwanda. Augustin mu by'ukuri yakoze igikorwa cy'urukundo, tunamushimire, afata mu by'ukuri amafaranga yari amaze guhorana Gogo, mu by'ukuri ayo bakoreraga bivuga ko yahabwaga umuryango we, ariko mu by'ukuri umuryango we ukavuga ko nta mafaranga bari butange, ngo aho bari bagiye kuba baperforminga, ndetse ntabwo byagenze neza nk'uko byari byitezwe. Ndagira ngo mu by'ukuri ni performance yari ifite iminsi 3, ariko nanone mu by'ukuri navuga ko iyi performance itigeze irangira, kuko nuza kureba nanone bari bafite kuba mu by'ukuri bajya gusinya contract, cyangwa se bakasinya contrat n'uruganda rwa Mirinda rwamamaza amabarafu. Ndagira ngo mu by'ukuri mwabonye ukuntu Uwimana Gloria yagaragaje amavideo ndetse n'ayandi yakomeje kugenda avugwa n'Abanyarwanda, bakagaragaza ko mu by'ukuri ngo uwamuhaye juice cyangwa se jus yo mu gikombe ari nawe wamwishe. Ariko ndagira ngo iriya video yakomeje kugenda icaracara ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye. Ni ukuri Gogo yari agiye kuba yasinya by'umwihariko contract, cyangwa se yari agiye gusinya contrat yo kuba mu by'ukuri yakamamariza uruganda rwa Mirinda rwo muri Uganda. Ndagira ngo ni uruganda Mirinda, irakunzwe cyane by'umwihariko ku isi hirya no hino, by'umwihariko no mu Rwanda. Ndagira ngo Mirinda murayizi. Ariko byanarangiye mu by'ukuri Gogo asinye contract, ariko ntabwo yigeze ayikora, kuko uwo munsi yasinye contract iratashye iryo joro mu by'ukuri bucya ari nabwo yitaba Imana. Ariko benshi barabihuza n'aka kavideo kakomeje kugenda kagaragara mu by'ukuri umwe mu bamusinyishije contract igaragaza ko mu by'ukuri agiye kugirana amasezerano n'uruganda rwa Mirinda rwo kwamamaza. Ubona ko aribo bakomeje kugenda bashinjwa amakosa cyangwa ariko no kugira uruhare mu rupfu rw'Imana Gloria. Ariko aka kanya si uko bimeze, kuko ibitaro byatangaje neza ndetse kandi binanzura ko Uwimana Gloria. Yishwe n'indwara y'ibihaha, kuko nuza no kureba performance yakomeje kugenda anakorera mu Rwanda mbere yaho, urumva ko mu by'ukuri hari amwe mu mavideo yakomeje kugenda atrendinga Uwimana Gloria mu by'ukuri ari kuririmba, ariko benshi bakibwira ngo ni terime, nyamara mu by'ukuri ari kugaragaza ibimenyetso by'uko ibihaha bye bitameze neza. Ariko n'ubundi mu by'ukuri manager Augustin asanzwe azi ko nanone mu by'ukuri umubiri wa Gloria utameze neza. Ariko nanone ntabwo wabona umuntu uri muzima ari gukora ibikorwa. Twese mu by'ukuri tugendana indwara zitandukanye, ariko nanone hari ubwo nyine mu by'ukuri ikizica umuntu ntabwo wakimubuza. Ariko Uwimana Augustin nawe yakomeje kugenda abona uyu Gloria akomeje kugenda agaragaza ibimenyetso, by'umwihariko akanavurwa, akanitabwaho. Ndagira ngo Gloria ni umwe mu bantu mu by'ukuri bamaze kuba bagira igikundo, bari kwitabwaho, aho kandi mu by'ukuri management ya Augustin yafashe umukozi w'umukobwa aka kanya iramuhereza Gogo kugira ngo ajye mwitaho mu buzima bwa buri munsi. Navuga ko Gogo yagiraga igihe mu by'ukuri nijoro akabasha kuba yafatwa n'indwara y'igicuri. Buri ko mu by'ukuri buri joro yajyaga ahura n'iyi challenge, ukabona ko Gloria yari afite ibibazo bigiye bitandukanye, ni byinshi cyane, yari abana n'indwara nyinshi cyane kugeza aka kanya. Ariko manager Augustin nawe yakomeje kugenda aterwa amabuye na bamwe mu Banyarwanda, bakavuga uti: "Ese waba ari we wagize uruhare mu rupfu rwa Gogo?" Ndetse kandi nawe agakomeza kugenda agaragaza by'umwihariko agahinda. Ese ni gute mu by'ukuri Uwimana Gloria ndetse uyu manager Augustin ari nawe navuga ko wari umaze kuba wazamura ubuzima, by'umwihariko bombi bari bafitanye umumaro, kuko ari nuza kureba Gloria yamaze kuba igicuruzwa cyiza cyane cyo kuba mu by'ukuri cyakinjiza amafaranga, ubona ko mu gihugu cya Uganda mu by'ukuri bari bafite performance. By'umwihariko ni inshuro ya kabiri bari bagiye muri Uganda, ubwa mbere bavuye neza cyane. Ariko nuza kureba performance zakorewe, uraza gusanga mu by'ukuri Uwimana Gloriosa yakomeje kugenda agaragaza ko afite ikibazo, nyamara benshi cyane bagakomeza kugenda bavuga ko ari ibisanzwe. Ndagira ngo mu by'ukuri hari igihe yagezeho ajya kuri stage, ajya kuririmba. Muri iki gihe ari kuririmba, mu by'ukuri wumva ko n'umwuka utarimo kuza neza, ariko benshi nyine bakagira ngo ni terime yari afite, ariko si uko byari bimeze. Nyamara yari asanzwe abana n'izi ndwara, nizo zamuhitanye. Benshi cyane bakomeje kugenda bibaza: Uwimana Gloriosa wari umaze kuba mu by'ukuri wagira audience nini cyane, wari umaze kwinjiza amafaranga, ni gute mu by'ukuri nanone hakomeje kugenda hasabwa ubufasha kugira ngo umurambo we ushyingurwe mu cyubahiro? Nyamara ushobora kwibwira ngo nubwo Gogo Gloriosa yinjizaga amafaranga by'umwihariko muri management, ariko hari ikintu Abanyarwanda mutazi neza: ibintu by'imiziki ukuntu biba bimeze. Ushobora kwinjiza miliyoni 50, ariko mu by'ukuri kugira ngo ubutaha uzakore ibintu bizima, noneho bigasaba ko none za miliyoni 50 winjije uri buze gukomaho n'izindi miliyoni 10 wari warasevinze kugira ngo ibintu bigende neza. Ibyo byose mu by'ukuri ni amaprojet yarabitse mu mpapuro. By'umwihariko bigaragara ko manager Augustin yamaze kuba yakanzura cyangwa se gukora ikintu kigari cyane kuri Uwimana Gloriosa, ndetse bakanakorana by'umwihariko indirimbo zari ziri muri studio. Urabona ko benshi cyane bakomeje kugenda bibaza ngo Gloriosa bakomezaga kugenda unakora performance, ariko yari afite ibikorwa byinshi cyane, product zikiri muri studio zashowemo amafaranga n'amamiliyoni. Ubona ko nyine mu by'ukuri Augustin nawe amafaranga yashoye muri Gloriosa mu by'ukuri yamuhombeye. Ubwo nyine izo ndirimbo ziragenda zisohoka gake gake, ariko bidakuyeho ko nanone mu by'ukuri Uwimana Gloriosa nanone yitaye umugeni w'Imana. Ubona ko nyine mu by'ukuri bari batangiye kuba bamushakira audience yo kwamamazwa n'abazungu. Ndetse ngo mu by'ukuri byinshi cyane mwakomeje kugenda munabona nyine, ukumva n'amagambo ya Gloria ujya agomeza ko kugenda agaragaza, nyamara ko nyine ubona ko atari uwo mwisi cyangwa se ari agenda kwitahira. Ibi byose ukabona ko ari ibintu bikomeza kugenda bigaragaza, by'umwihariko bikanakora change ku bantu bakomeza kugenda bibaza Uwimana Gloria, mu by'ukuri umwe mu bakobwa bari bamaze kuba banakundwa, ubona ko bari bamaze kugira audience nini cyane. Ariko nanone mu by'ukuri wanareba ukaza gusanga Uwimana Gloria ibintu yakomezaga kugenda anakora byamaze kuba byakundwa, ariko bamwe mu babikurikira ugasanga nyine barabinegligea. Nanone mu by'ukuri nk'uko benshi cyane bakomeje kugenda bavuga ko abantu bakunda abapfu kuruta abazima, kuko ndamya neza ko Uwimana Gloriosa cyangwa se Gogo Gloriosa, umwita uko ubishaka bitewe n'uko wamumenye, mu by'ukuri yari umwe mu bantu baririmbaga indirimbo by'umwihariko akanashimisha benshi, ariko abemeraga ni bake, kuko nuza kureba no kujya gukora performance muri Uganda, benshi cyane bari bamuteze ku kibuga cy'indege, bakavuga uti: "Ese mu by'ukuri habuze umuhanzi mwiza wo mu Rwanda waza guperformingira atari kiriya kintu kimeze kuriya?" Nyine ukabona benshi baranegirije, ariko mu gihe yitabye Imana ubona ko imihanda yose yuzuyemo abantu baje kureba Gloria. Ndagira ngo ndaza kugusura video mu kanya mu by'ukuri igaragaza ukuntu Gloria mu muhanda huzuye abantu, mu by'ukuri ubona ko Nyamirambo hari kuzuramo abantu. Ariko mu kibazo cyakomeje kugenda kigaragara by'umwihariko mu rupfu rwa Gloriosa, ubona ko nyine mu by'ukuri benshi cyane bari gukomeza kugenda barugarukaho, bakaba bakibaza: ese niki cyabashe kuba cyakica nyakwigendera Uwimana Glorious cyangwa se Gogo Glorious, mwita uko ubishaka nuko wamumenye? Ariko mu by'ukuri icyo mpamya cyo, ku myaka 37 yari afite, Imana imujyanye hakiri kare. Ariko buriya ngo Imana burya ikora ikintu inazi mu by'ukuri kigikoreye, kuko ntabwo wavuga ko Gloriosa yari amaze kuba yaba iciro ry'imigani, ndetse unabona ko imiryango yiwe yari itangiye kuba mu by'ukuri yazanamo amashyari, bagatongana, bamwe na bamwe bagatangira kwikoma ba manager. Ndagira ngo mu by'ukuri Uwayezu Bikem ndetse n'Uwimana Augustin, ubona ko mu by'ukuri bakomeza kugenda bikomwa n'itangazamakuru ndetse kandi n'Abanyarwanda muri rusange. Ni ibintu byakomezaga kugenda bigaragara, ariko kugeza kuri aka kanya nuza kureba nyine, kuko Gogo apfe nanone bongeye kwikoma mu by'ukuri ya management yose yari isanzwe ifasha Uwimana Gloriosa. Ariko kugeza kuri aka kanya burya ni nako. Nk'uko mu buzima bwa buri munsi bimera, umuntu none aravuka, ejo agapfa, umuntu none arakena, ejo agakira. By the way, ubuzima bwacu rero waba uri bubi, ejo bukagenda neza cyane. Niyo mpamvu mu by'ukuri mboneyeho no gukomeza buri wese unkurikiye, mubwire ngo nimba uri mu bibazo bikomeye cyane, aka kanya ukaba wumva wihebye, mu by'ukuri pfuka amaso, usenga Imana. Burya iyo ubwira ibikumva cyane ko nubwo udasubizwa none aka kanya nawe, urandeka nkubwire ngo mu by'ukuri Imana iba iri kumwe nawe kugira ngo igufashe mu bibazo byawe n'ubuzima uhura nabwo bwa buri munsi. Ciao ciao.